tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva ye tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakiramajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe gukura k'umuntu muri rusange. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Turagushimye Uwiteka mutanga bugingo, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe iteka ryose. Nyagasani, tugushimiye ko waturemye, uturema ku ishusho yawe, kandi ukomeza kuturinda no kudufasha gukura neza. None rero Data Wera, ndagusaba ngo utwigishe kwita ku buzima bwacu. Dukure mu gihagararo, ariko dukuze n'ubwenge bwo kukumenya, bityo tube abantu buzuye neza kandi bakora ibikwiye, abantu bitegura kugusanganira vuba bidatinze ubwo ugiye kwerekanwa. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Gukura k'umuntu kuri uburyo bwinshi. Hari ugukura ku mubiri, gukura mu ntekerezo, gukura mu buryo bw'imibanire, ndetse no gukura mu buryo bw'imyemerere. Byose hamwe bigomba kugendana. Niba ushaka ko umuntu wawe akura ku buryo bwuzuye, ukeneye kugaburira buri gice. Ni ukuvuga umubiri, intekerezo, imyemerere, ndetse n'imibanire. Ibyo bituma umuntu akura neza yubakitse mu buryo bwuzuye, maze bigakuraho ikibazo cyo kubaho ufite ibice bimwe bikuze n'ibindi nakwita ko byagwingiye. Ibyo bigutera kutaba umeze neza mu mubiri wawe. Ni ukuvuga iyo harimo ibice bimwe bigwingiye ntabwo uba umeze neza. Byose byakuze uba umeze neza, ariko bimwe bikura ibindi bisigara inyuma ntabwo uba wubakitse neza mu mubiri, ugenda ugaragaza ibimenyetso bitandukanye. Ita ku mubiri wawe ugaragara, uwo nakwita ufatika ariwo twita physique. Uyu niwo banze, kuko niwo tubona kandi niwo ugaragaza ibitagenda byose mu bindi bice bigize umubiri w'umuntu. Ukeneye kuwitaho rero, ukeneye kugaburira ibifitiye akamaro, ndavuga ibiryo biwutunga, ndetse ugomba kuwurinda kuwushyiramo ibiwangiza cyangwa ibyawutera uburwayi. Ukeneye kuwuruhura usinzira igihe gihagije ngo ubone imbaraga zo kongera guhangana n'umunsi ukurikiyeho. Ukeneye gukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo inyama, amaraso n'imitsi bimererwe neza, maze ubashe gukomera no kwirinda indwara zishobora kuwangiza. Umubiri w'umuntu Imana yawuremye iwuha ububasha bwo kubaho, kandi umuntu imuha ubwenge ngo abashe kwita ku mubiri we ugaragara, uwariwe twita fiziki. Murabizi iyo umuntu akivuka, ndavuga uruhinja, rufite uburyo ruvugamo mama warwo akamenya icyo rukeneye, akamenya niba rushonje agakemura ikibazo, akamenya nimba rukeneye gusukurwa,
niba rukeneye kuruhuka, niba rukeneye gukina, niba rukeneye gusinzira. Igihe kiragera umwana akavuga, ibyo akeneye byose akagenda yiga kwirwanaho, agatangira kugenda no gukora byinshi atagendeye ku babyeyi cyangwa adafite uwo yishingikirijeho. Hahandi yiga kugenda wenyine, akiga kwicara, akiga kurya, akiga kuba yakwiyuhagira, akikorera uturimo dutandukanye. Yagera mu myaka 12-13 akagenda akura, ava mu cyiciro cy'ubwana ajya mu cyiciro cy'ubugimbi n'ubwangavu, ari nako agaragaza impinduka ku mubiri kugeza igihe abereye umuntu mukuru wujuje ibyangombwa byose umubiri ukeneye. Ni ukuvuga akava muri cya cyiciro cy'ubwangavu n'ubugimbi akinjira mu cyiciro cy'abantu bakuru, ku buryo nawe abageze mu cyiciro cy'uko nawe yatanga ubuzima, ndavuga yabyara ariko yabiteguye. Uko imyaka ishira niko umubiri usaza, ukagenda wabaye mugiye mu cyiciro cy'abantu bakuru ukasageza ukava mu cyiciro cy'abantu bakuru ukajya mu cyiciro cy'abasaza, abashesha akanguhe gutyo ukageza mu cyiciro cy'abasaza, ugatangira gutakaza ubushobozi bumwe na bumwe, ndetse ukazageza igihe wongera gukenera abagufasha kugira ngo ubuzima bukomeze. Ni ukuvuga mu byo ukeneye by'ibanze ukaba utakishoboye kubyikorera wenyine, nko gukeneye iki ko abantu bagufasha. Kugira ngo iki cyiciro cyose cyangwa urwo rugendo rw'ubuzima kuva ku gihe cy'ubuhinja cyangwa cy'umwana ari uruhinja kugeza mu gihe umuntu abaye umusaza kigende neza, ntabwo ari ibiryo gusa nk'uko twabivuze hejuru. Umubiri ukeneye ko tuwukoresha imyitozo ngororangingo, ibyo twari twabivuze nabyo. Ukeneye kuryama amasaha ahagije kugira ngo umubiri wongere ugire imbaraga. Ukeneye kurya ibiryo birimo ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga, ukawurinda ibyawangiza byose bishobora kugiraho ingaruka mu bijyanye n'imirire. Ngira ngo mumaze iminsi twumva indwara nyinshi kandi ugasanga izo ndwara nyinshi zirimo kuza, ntabwo nyinshi zirimo guterwa nuko wenda ari mu muryango zigendamo cyangwa iki, ahubwo niyo zaba ziri mu muryango ariko uramutse ugize imirire myiza byakurinda uburwayi. Ariko hari indwara nyinshi tuzi zigendanye n'imirire zirimo kuza kubera ko twagiye tugira imirire mibi bigatuma bwa burwayi bugaragara. Ugomba kwita no ku buzima bw'intekerezo zawe cyangwa ubuzima bwo mu mutwe, mental health. Iki ni igice cy'ingenzi kandi gikomeye kuko niho hakora ubwonko kandi nibwo buyobora ibice by'ubuzima bisigaye. Ushobora kwibaza uti se wakwita ku bwonko bwawe gute? Ushobora kwita ku bwonko bwawe usoma ibitabo bituma ubwonko bukomeza gukora, kuko usoma niko bufunguka, niko ufata, niko bukomeza gukora. Wiga ibintu bishya utaruzi, ushyira mu bikorwa ibyo wize, ukagira igihe cyo gutekereza gihagije ndetse n'igihe cyo kuruhura ubwonko. Kuganira n'abandi bituma ugira ibitekerezo bizima ndetse ukaba watanga n'inama nzima. Ibi bigatuma wafata ibyemezo byiza. Ugomba kwiga gutekereza neza kandi ukabasha kuyobora cyangwa gukontrola imyifatire yawe, bityo ukagira imibanire myiza n'abandi, ukabakunda kandi ukabubaha. Imyitwarire yose ugaragaza itangirira mu bwonko. Ubu buzima bwo mu bwonko akenshi ntitubwitaho cyane, atari uko tutabishaka, ahubwo ari uko tudasobanukiwe. Kuko akenshi usanga ikitamenyekana tugira abo duha ububasha bwo kutubariza. Aha ni hahandi umuntu arwara indwara ikabura kandi ababara, ariko ukazasanga ikibazo giherereye mu mutwe cyangwa mu mitekerereze ye. Nk'uko mubizi ibijyanye n'imitekerereze ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe bigengwa n'igice cy'umubiri cyitwa ubwonko. Icyo gice nicyo niko twabivuze, nicyo kiyobora imyitwarire n'imiterere y'umuntu. Nubwo hari ibindi bishobora kuza kugiramo uruhare, ariko cyane cyane ubwonko nibwo buri ku isonga. Ubwonko rero nabwo ni inyama igizwe n'amaselule cyangwa imyakura, aribyo nakwita neuron, nyinshi cyane igera muri za miliyoni nyinshi. Iyo myakura rero idufasha kujyana amakuru yose mu mubiri, ni ukuvuga iyajyana mu bwonko, iyavana mu bwonko, iyasubiza mu mubiri ahantu hatandukanye, mu bice bitandukanye.
kugira ngo tubashe kubona no kubera ibyo gice navuga izo neuron kugira ngo tubashe kumva zibigiramo uruhare kugira ngo duhumurirwe cyangwa tunukirwe zibigiramo uruhare kugira ngo twumve ubabare cyangwa ubushyuhe cyangwa ubukonje bibigiramo uruhare kugira ngo tubashe no kumva umuntu agukoreho umve ko ari ikintu kigukozeho umve ko ari akantu kagujombye ibyo byose no kubibanza kubigiramo uruhare iyo myakura cyangwa neuron bibigiramo uruhare uretse kudufasha kujyana amakuru yatandukanye mu mubiri bijyana n'uruhare mu gutangira igikorwa runaka no kugikomeza nimba nshaka kwicara nimba nkumpagurutse nimba ngenda kugira ngo ibyo bikorwa byose mbikore kugira ngo njye kugira ngo mvuge kugira ngo nkore ikintu icyo ari cyo cyose nuko ubugungu bwagizemo uruhare hakaba ku gutanga amakuru hakaba yo komande igikorwa kigashyirwa mu bikorwa ndetse ibyo tuvuga ibyo dukora bibikwa mu bwongo bigatuma tubasha kwibuka bigatuma tubasha kubikamo ibintu ndetse no kubasha kuyobora ya makuru twahaye ubwonko tugatangiza igikorwa runaka tukaba twanagikomeza tukaba twanakirangiza ibyo duhura nabyo byose rero kugira ngo tubyibuke byose bikorwa n'ubwo bwonko akazi kose rero gakorwa n'ubwonko gasaba ko iyo myakura cyangwa izo neuron zikorera hamwe kugira ngo umuntu akore neza ibyo akora byose kugira ngo rero ubwonko bukore neza niyo mpamvu ugomba kuburuhura nkuko twabivuze kandi ukabukoresha ibituma bukomeza gukora neza nkuko nabimaze kubivuga mu kanya ukomeza kwiga kwihugura kubana n'abandi kwigira ku bandi kandi ukagira n'igihe cyo kuruhura ubwo bwonko ita ku mibanire yawe n'abandi ibyishimo n'umubabaro bisangirwa n'abo mubana umuntu yaremwe ari ikiremwa kigomba gusabana n'abandi rero ukeneye gusabana n'abandi kugira ngo mufatanye ibyishimo ndetse n'imibabaro niyo mpamvu ugomba gushyiramo imbaraga ukubaka imibanire yawe n'abo muryango wawe ntusange abana babona papa wabo bakamubona muri weekend gusa cyangwa barabona nyina muri weekend gusa kuko abyuka kare bakiryamye kandi agataha baryamye icyo gihe nta mibanire urimo kubaka n'abo muryango wawe ukeneye kubana kandi n'inshuti ni ukuvuga ukeneye kurenga imbibi z'umuryango muto ukajya mu muryango mugari ndetse ukabana n'inshuti ndetse n'abaturanyi ese wari uzi ko iyo ufite imibanire myiza n'abandi ituma hari indwara nyinshi zo mu mutwe utarwara David Williams ni impuguke mu bijyanye n'imibanire y'abantu yakoze ubushakashatsi mu 2003 kuri universite yo muri Amerika yahanitwa Michigan abona ko abagabo aribo bakunda guhura n'ikibazo cy'uburwayi bwo kudasabana n'abandi ugereranyije n'abagore icyo yari agendereye ahanini ni ukumenya ni iyihe mpamvu abagabo aribo bahura n'ikibazo cy'uburwayi mu bijyanye no gusabana n'abandi impamvu yasanze zidafitanye isano n'igitsina cyangwa n'imiterere y'umuntu kuvuga igitsina gore cyangwa igitsina gabo cyangwa uko umuntu ateye ahubwo yasanze ubwo burwayi akenshi gushingira uko sosiyete ifata ibintu cyangwa uko twebwe twemera ibintu kugira ngo byumve reka dutange urugero tuzi ko umugabo ari ufite inshingano yo gutunga urugo iyo umugabo adafite akazi atabasha kurangiza inshingano zo guhahira urugo usanga nawe yumva ntacyo amaze bityo bigatuma yiheba kuko na sosiyete ibona ko atari umugabo kuko ni baravuga ati nimba adashobora gutunga urugo rwe ninde uzarumutungira yarushingaga azi ko ruzatungwa nandi icyo gihe rero nawe acika intege agacika mu bandi agatangira kwiheba imibanire ye n'ab'umuryango ikagenda nabi ndetse ubwo ntabe akibanye neza n'abaturanyi kuko abafite cya kintu cy'ipfunwe cyo kuvuga ngo baramvuga gute barambona gute ntacyo nshoboye gushoboza mu rugo rwanjye icyo gihe rero akaba yagira uburwayi ariko sosiyete iramutse yumvise ko umugore nawe agomba gufasha umugabo gutunga urugo niba umugabo atabishoboye umufashe kandi ntubimucyurire
cyangwa ngo ushake kubigira iturufu yo kumutesha agaciro. Icyo gihe bishobora kurinda umugabo kuba yagira ikibazo cy'uburwayi. Ariko uyu mushakashatsi yabonye ko kuko sosiyete yemera ko umugabo ari we utunga urugo, yatabashije gutunga urugo rero bishobora kumutera uburwayi, bigaba byatuma imibanire n'abandi itagenda neza, akaba yagwa mu kintu cyo kwiheba cyangwa cy'agahinda gakabije, aricyo twita mu rurimi rw'amahanga depression. Abaharanira kuzamurwa mu ntera mu kazi no kugira ngo bagire icyo bageraho ngo bongere ubumenyi bwabo, usanga abagabo aribo bahangayikishwa n'icyo kintu kurusha abagore. Sosiyete yemera ko umugabo, nk'uko murabizi cyane cyane mu Rwanda aho byari bihari kuva kera, bavuga ko umwana w'umuhungu niwe ugomba kujya kwiga, umukobwa ugasanga yasigaye inyuma agomba kwiga imirimo yo mu rugo, ariko ugasanga umuhungu cyangwa umugabo niwe ugomba guharanira kuzamurwa mu ntera no kongera ubumenyi. Abagore rero ntabwo bagira icyo kibazo gikomeye nk'abagabo. Niyo mpamvu abagabo bishobora kubaviramo uburwayi bitewe no guhangayika, kuko imyumvire nubwo igenda ihinduka, ariko kera umukobwa yabaga arangije amashuri abanza akumva ko igisigaye ari ukurongorwa, bigeraho arangiza ayisumbuye akumva ko igisigaye ari byo ari ugushaka umugabo. Ubu noneho imyumvire yagiye itera imbere no guha agaciro umwana w'umukobwa n'iki byatumye no ntasigaye ashaka no kwiga kaminuza, kuko sosiyete niko irimo kugenda ibihindura. Uko sosiyete ifata ibintu rero bishobora guteza ingorane igihe umuntu atabigezeho. Ikindi sosiyete nyinshi ntabwo ari n'iy'Abanyarwanda gusa, hari ibintu bimwe yihanganira bishobora kugira ingaruka ku bantu, ikabyihanganira ku bagabo kurusha uko yabyihanganira ku bagore. Kubona umugabo unywa agasinda cyangwa agakoresha ibiyobyabwenge ntabwo ari igitangaza, ariko kubona umugore wasinze cyangwa wiyahuza ibiyobyabwenge ufata urumogi, usanga iyo bikozwe n'umugore bifatwa nk'ishyano riguye. Noneho kuko sosiyete ibyemerera umugabo, uko umugabo nyine aba yumva asa nk'ubyemerewe, abyishoramo rimwe na rimwe akaba ari gukuramo ingaruka zo kuba yaba imbata yabyo. Ibyo rero bituma atagira imibanire myiza n'abandi, kuko nta mwanya abafitiye, ahubwo aba yarabasimbuje ibiyobyabwenge. Ibyo nibyo bushakashatsi bwashyize ahagaragara ko imibanire y'abantu ishobora kugira ingaruka ku mubiri w'umuntu itera uburwayi, ariko bigaragara ko abagabo ari bo bakunda kugira ibibazo kurusha abagore. Ndetse muranabizi, kuko murabizi nk'iyo abagore dukunda kubaka imibanire hagati yacu n'abandi ku buryo bworoshye, ugasanga kuganira n'abaturanyi, kuganira n'abantu, gusurana n'iki, umugore afite amahirwe yo kutubasha kuvuga no kuganira no kubaka imibanire ku buryo bwihuta cyane. Ariko uzasanga umugabo kugira ngo agire imibanire n'abandi bifata igihe, ndetse akabanza kwiga kubyo avuga, kubyo akora kuri abo bantu, kuki akazajya kugira cya gihe cyo kubana nabo bitinze. Niyo mpamvu rero uko sosiyete ifata rimwe na rimwe ibintu bishobora gutuma umugabo ari we wagira ibyago byo kuba ari we wagira indwara z'umubiri bitewe n'uko sosiyete yemera ibintu bimwe na bimwe no kutabana n'abantu uko bikwiye. Uko iminsi ishira ubuzima burahinduka, ndetse akenshi ugasanga n'agaciro k'umuryango karimo karahindura isura. Ubu abantu barakura baba banyamwigendaho, umuntu arashaka kuba wenyine nta kubana n'abandi, atari uko abyifuza, ahubwo kuko usanga ko waba ikibazo kuri mugenzi wawe cyangwa ngo we akubere ikibazo, kwa kwizerana hagati y'abantu kwarabuze, kubera ubuzima tugenda tubamo butoroshye n'icyaha kigenda cyiyongera, bigatuma urukundo rugenda rushira, maze abantu bagatangira kubaho batizera bagenzi ahubwo babakeka. Bigatangira no mu burere duha abana bacu, tubikuraho hakiri kare bakiri batoya, ntitugire igihe tubana nabo ngo tubigishe uko umuntu abana n'abandi, ntibagire igihe cyo kubaka rero imibanire yabo n'ababyeyi cyangwa n'abavandimwe, bityo bigatuma umwana akura yumva ko yihagije, ko ari we gusa, ndetse agahinduka nyamwigendaho. Ariko ibuka ko nta mugabo umwe, ukeneye bagenzi bawe kandi ukiga kubana nabo, kuko ni byinshi bagufasha, ni byinshi ubigiraho, ni byinshi bakwigiraho, bityo bigatera umunezero mu muryango, ndetse nawe ubwawe ukagira umunezero. Ukeneye abandi ngo wige gukunda, bityo uzabitoze n'abazagukomokaho. Ikushitse uwaburaga.
kigomeka kumana dori shano. Ntiwibagirwe ko n'ubuzima bw'imyemerere bukeneye kwitabwaho. Iki ni igice ugomba guha agaciro, kuko icyitaweho neza bituma ibindi bice by'umubiri bikora neza. Ariko iyo kititaweho ntabwo bice by'umubiri bikora neza. Ntiwibagirwe no ku buzima bw'imyemerere bukeneye kwitabwaho. Iki ni igice ugomba guha agaciro, kuko iyo kitaweho neza bituma n'ibindi bice by'umubiri bikora neza. Iyo witaye kuri iki gice, uba uri umuntu wubatsikitse mu buryo bwose, kuko hari byinshi kigufasha kubaka mu bindi bice. Bituma ugira icyizere cy'ubuzima, kuko uzi ko hari ubutanga, kandi ukamenya ko utagomba guhangayika, kuko hari uzi ibyawe, ukwitaho, uhora agushakira ibyiza. Bityo bigatuma uhora utekanye muri wowe, nta kigutera ubwoba cyangwa ngo kiguhangayikishe. Ibi kugira ngo bigereho ni uko wagize igihe cyo kwita ku mibanire yawe n'umuremyi wawe, maze imyizerere yawe cyangwa imyemerere yawe ikarushaho gukura. Ntabwo ushobora gukura utayigaburiye. Kugira ngo uyigaburire nta kundi ni uguca mu buryo bw'imibanire yawe n'Imana, mu buryo bw'isengesho rihoraho, ndetse no gusoma ijambo ry'Imana. Aha ndagira ngo utandukanye imyemerere, ndavuga kwemera Imana, ndetse n'imyizerere. Aha hazamo idini wizera, n'irihe idini ubamo, n'irihe guhitamo idini cyangwa itorero ugomba kubarizwamo. Imyemerere rero aha nshaka kuvuga ni ukumenya guhitamo ikibi n'icyiza, bityo ukagira n'ubushobozi bwo gusabana n'Imana. Noneho hakaza imyizerere, ukagira uburyo bwo gukura mu by'umwuka. Ni ukuvuga ubanza kumenya ko Imana ibaho ukayemera, ndetse ukagira n'aho icyo wipe wizera, bigatuma ubasha kugira itorero cyangwa idini ubarizwamo. Hari umugabo witwa José Duletamandi, yavukiye mu gihugu cyo muri Espagne mu mujyi wa Barcelona. Yavutse mu mwaka w'1828. Yiga ibijyanye n'ubuganga. Afite imyaka 26 gusa, yari amaze kugera ku rwego rukomeye, kuko icyo gihe yigishaga ibijyanye n'umubiri w'umuntu mu ishuri ryigisha ubuganga aho muri Espagne. Yakomeje ako kazi ko kwigisha no kuvura, avamo umwarimu wa kaminuza ukomeye, ndetse n'umuganga wamenyekanye, kugeza apfuye mu mwaka w'1897. Icyo gihe yari afite imyaka 70. Yanditse ibitabo byinshi kandi bitandukanye, ndetse akora n'ubushakashatsi butandukanye. Hari umuvugo cyangwa poem yanditse, avuga ko buri wese uwo muvugo awugize uwe, ubuzima bw'abantu bose bwaba bwiza. Uwo muvugo yanditse wavugaga gutya: ntugakoreshe imiti myinshi. Nubwo yari umuganga, yabuzaga abantu gukoresha imiti myinshi. Uko byagenda kose, gerageza kudahagarikwa umutima n'icyo ari cyo cyose. Genzura ibyo urya n'ibyo unywa. Sabana n'abandi, mwishime, kandi ntukibagirwe gukora imyitozo ngororamubiri, kandi ngo uyikorere mu busitani bwaremwe n'Imana. Gira igihe gito uba wenyine, ariko umarane n'abandi umwanya munini, kandi ugire icyo ukora mu buzima. Ibuka ko hari ushobora byose wakuremye kandi ukwitaho iteka ryose. Nushyira mu bikorwa uyu muvugo ukawugira uwawe, uzabaho neza kandi wubakitse wese. Umva ko uyu muganga yakoze kuri biriya bice byose twahoze tuvuga by'umubiri. Urwandiko rwa gatatu rwa Yohani igice cya mbere 2:2 ruravuga ngo: nshuti nkunda, ndakwifuriza kumererwa neza no kuba mutaraga mu mubiri nk'uko uri mutaraga mu mutima. Naho ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 2:52 ukavuga ngo: uko Yesu yakuraga niko yungukaga ubwenge kandi ashimwa n'Imana n'abantu. Uko yakuraga yakuzaga igihagararo, niko yungukaga n'ubwenge kandi ashimwa n'Imana ndetse n'abantu. Ikiganiro cyacu gihagarariye aha naho ubutaha. Wari kumwe
Nagata Ruhangara. Uwiteka nongeye kuza nkuzaniye abana bawe batandukanye barimo kunyumva ngo ubahe gukura mu mubiri, ubahe gukura mu ntekerezo, ndetse ubahe no gukura mu by'umwuka, kuko tutagufite Uwiteka ntacyo twashobora, nuwo dushoboza byose. Nuko rero ndakwinginze ngo utwigishe kwita ku mibiri yacu, utwigishe kwita ku mitekerereze yacu, kugira ngo bidufashe kubaho muri buno buzima tubayeho neza, tubanye n'abandi neza, kandi dufite icyizere cy'ubuzima bw'ejo hazaza. Nyagasani, ahari bishoboka ko hari aho twaba tutarimo guha imbaraga umubiri twahawe kugira ngo tuwiteho, ndagusaba ngo aho umwana we afite intege nke umwongerere imbaraga, kugira ngo umwanzi atagira muteshura maze tukita ku mubiri ugaragara gusa, tukibagirwa ko uyu mubiri ugaragara upfa, ariko dukeneye no kwita ku mubiri udapfa, aribwo bugingo buhoraho. Ndagusaba rero ngo ukomeze uturinde, ukomeze utwigishe, maze ubwo uzagaruka Uwiteka uzasange natwe turi mu mubiri wazagusanganira. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.